hayi hayi bakunzi ba mr John da tv nk'uko dusanzwe tubagezeho amakuru gatanu kuri gatanu reka amakuru yacu tuyahere igoma aho umutekano waho umeze nabi ndetse bikanavugwa ko byanze bikunza hagomba kuzagira igikorwa mu gihe hatari hafatwa igikorwa ko hagomba kuzaba akaduruva gakomeye cyane nta wundi ubagezaho amakuru ni misita joyin da tivi kimwe nk'uko nta kijya gihindukaho ni muzigera mumbura hano kuri iyi televiziyo y'uko mari ku bwanyu na mudahari sinaba mari rero mbibwe nta kindi musabwa n'ubukora sabusikarayibu cyangwa se sabonisheya komenti ahasigaye ubundi tukagenda na cyane ukwacanu nk'uko bisanzwe rero ngenda umwana w'umusamariya utarigeze usama nku cyaha na kimwe ndetse akaba ari umwana utarigeze uvukana n'umuntu n'umwe ndetse bikanavugwa ku byanza bikoze noneho amakuru tugiye kuyahera mu gace ka guma aho umutekano waho ubarirwa ku majanja ndetse n'abantu benshi cyane bakaba bamaze kwiheba mu buryo runaka kandi nanone ikindi tugiye kubagezaho ni uko amakuru tugiye kubagezaho yandi ari ayo mu mujyi wa kicaza aho abaturage batangiye kugenda bamererwa nabi bitewe n'inzara ihari kandi iki gihugu kikaba kibitseho umutungo ndengakamere ndetse n'abantu benshi cyane bakaba barimo babyibaza bitewe n'ibibazo byaho bihari nawe ndubagezaho aya makuru ni misita joyinda kimwe nk'uko nta kijya gihindukaho tuzajya duhora na cangwa can nk'uko bisanzwe ahasigaye ubundi namwe ku mateza nyuzi bazikeneye musanze ari aho twakosheje mwatubwiya tukikosora kimwe yuko duhari ku bwanyu ntabwo duhari ku bw'abandi ahasigaye ubundi tukareba icyo dukora ahasigaye ubundi mu ngingo zimwe na zimwe tukaba twababwiye turi bwabagezeho nuko noneho ibintu byakajijwe umurego ndetse perezida kisekedi akaba yemerewe inkunga zikomeye cyane kimwe nk'uko zimwe na zimwe bari barazimo ha ubu ku itariki makumyabiri z'ukwa gatandatu ubu perezida kisekedi agiye kubona ubufasha bukomeye cyane aho M23 igiye guhangana n'igisirikare cya sadake kimwe nk'uko emuvititr yari ihanganye n'igisirikare cya faride subungu bikaba igiye kurwana n'ibigo nibi byinshi cyane bya gisirikare biturutse muri SADC ndetse n'ingabo za kongo asigaye ubundi urugamba rugakomera ariko hagati y'ibyo ngibyo niuko majoro soruta amakenga n'uko yabitangaje ya ko ngo byanze bikunze ngo batabateye ubwoba kandi byanze bikunze nubwo banaguze n'izo nwara ahubwo bizangombwa ko bazita kandi m mvttr ikazsigarangusa ubwa mbere M23 ngo icakiye uh, ingabo za fari detse cyangwa se bakabakubita mu buryo runaka ayandi makuru tugiye kubageza nuko umujenerari uh, wo murwanda afashwe ku butaka bwa kongo ndetse bakaba bamuciriye uwapirata akaba wa bamuciriye ubwo gupfa burundu kandi ngo byanze bikunze ngo bigomba kubaho kimwe nk'uko ngo u rwanda bamaze kuruhaga kuru bimwe bisesuye ndetse bakanavuga ko byanze bikunze ngo urwanda rwanda rufasha emu makumyabiri na ubu ngo kuri isaha uvuga rumwe na m makumyabiri na gatatu akaba atemerewe kuvugisha ngo abavandimwe bo muri Congo ndetse n'abakongomani nta wundi ubagezeho amakuru rero nimwenyewe umusamariye utaravukanywe icyaha na kimwe ayandi makuru tugiye kubagezaho nuko kuri izi saha m 23 na gatatu kimara kumva ko gatotsi cyangwa se ibintu by'amahane nuko yahise yitekerezaho ibintu byinshi cyane bikomeye ndetse bikaba ngombwa ko ngo byanze bikunze hagomba kuzagira igikorwa cyangwa se akafatirwa ingomba zikomeye cyane ngo kugira ngo kiragipangu kizaburimo ngo abantu benshi cyane ndetse n'ibatayo myinshi cyane basirikare ba Faride ariko nibagira icyo bakora ni ibintu bimaze kurenga kamera ndetse n'abaturage babo bakaba bamaze kwiyakira mu buryo runaka aho ingabo zanyatura ndetse na mayi mayi zatangiye kujya ziteza zitezamsigaye zigatera abaturage ndetse zikaba kubita ikabauitaimbuae ndetse bikaba bimaze kubabaza imitima y'abantu benshi cyane ndetse itari cyndeteitai ky ahasigyeubundi abo bakifatira gusa umwanzuro waje gufatwa na em na m makumyabiri n'uko yaze gutangariza ingabo za ingavo za, za e arc ubwo ndavuga izi burundi ndetse bakavuga ko byanze bikunze ngo aramutse agize yaramutse agize icyaba cyangwa se uwamugiriye nabi akaba yafatwa yakoreshwa ibya mvura kandi bikaba ngombwa ko noneho ibintu byamaze gukazwa umuriro wakwibaza impamvu ikiri gutuma amafaranga abura ndetse n'ubushomeri bukaba bwinshi cyane n'ibintu bimaze kurenga urugero ndetse n'abantu bamaze kwitekerezaho kenshi cyane ahubungubu kuri izi saha umuntu asigaye yitonda kugira ngo abanze kubaho kuzuza izindi nshingano aya ni makuru tugiye kubagezaho n'uko muyize gatombi akimara kumva ko urugo rwa mama we rwasatswe ndetse bakanakora n'ubushakashatsi ndetse n'ubutasi bukomeye cyane bwa aneri ubungubu kuri izi saha ngo ngo bruce merode nawe yahuye n'ikibazo ndetse aho yari ari gusubiza ibiba aho yari ari kumwe n'uwo muhungu ino si baba barimo babazanya ibibazo ndetse ni mu banyamakuru bo karere k'ibiyaga bigari mu igoma ni ibintu bimaze kurenga kamere cyane ndetse ahasigaye ubundi tukabakurikiye agatanu kuri gatanu nabundi babagezaga aya makuru atari misita joyini amwe icyo musabwa musabwa gusa ni ugukora sabone cyangwa se sabusikarayibu cyangwa se mutibagiwe no gukanda akazogera hasigaye ubundi tugendane gatanu gatanu reka amakuru yandi yandi tuyaherekeze mu karere k'ibiyaga bigari ka kibu ndetse bikanavuga ko byanze bikunze ngo ibintu bigomba kuzatungana kimwe nk'uko namubeshye ko byanze bikunze ngo n'ababeshye ngo byanze bikunze perezida kiseke biyagize ubutwari bukeya ndetse n'umubyeyi yiyamamarije ko atigeze abikora ndetse bikaba byarababaje imitima y'abantu yabantu batari bakeya ndetse n'uyu mugabo nawe akaba ashaka kuzafata intebe y'icyubahiro ndetse bakavuga ko byanze bikunze ngo akimara kuyifata ngo byamushimisha kimwe nk'uko atuwani cirombo ubungubu ari mu mazi abira ndetse akaba ari gushyirwa n'imitwe ndetse n'inyeshyamba nyinshi cyane kugira ngo zibashe kugira icyo zikora ndetse bikaravugwa ko byanze bikunze ngo ngo bidateze kuzavaho kubera yuko uko ari karemano ndetse bikanababaza imitima itari mikeya aho bari baratangiye kujya biyakira bitewe n'ibibazo runaka na wundi rero wabagezagaho aya makuru nk'uko bituzajya tuyabagezaho gatanu kuri gatanu ndetse tukanashimishwa n'uburyo mukomeje kuduha izindi sapote ziherereye ku ruhande mu buryo bwanyu ndetse cyangwa se no mu buryo bw'abandi tukaba tuvuga ko byanze bikunze wenda ngo perezida kisekede agomba kuzagira icyo akora ndetse no akareka kubaza imitima iti itari mikeya mu baturage reka twongere dusoreza amakuru cyangwa se tuvuge amakuru ku gihugu cya kongo umutekano wawe wakomeje kunangira ndetse hakaba n'umutekano mukeya ndetse n'abaturage babo bakaba bahura n'ibibazo wowe n'ubimenye ayandi makuru tugiye kubagezaho nuko byanze bikunze bikimara gutangazwa ibyo ngibyo uyu musore nawe yagize icyo atangaza akavuga ko byanze bikunze mu kwiga kompiyuta ngo atari ibintu bigoye mu bintu bya gisirikare ndetse ubungubu basigaye bafata ikayi ndetse n'ikarita asigaye ubundi bagakora ibyo bashaka gusa utabyitondeye wabizira ikindi cya gatatu ikindi cya gatatu bigeze kuvugana noneho bikomeye aho umudamu yari amaze kugira nabi ndetse akavuga ko yazagendera ku mabwiriza ya burilisi ndetse bikanavugwa ko byanze bikunze ngo ingamba bari baramufatiye ko atari zo ahasigaye